No no rero kuri amonaiza nawe muri Younger Day yagize ikibazo nk'icya Platin. Iwabo nti bamwemera. Ngi wabo nti bamwemera. Usasangira yonze marizo. Kuko abantu batangira kubyumva bagira ngo gutwagiye mu gusesengura football. Ariko nyine ubwenge buza ubujiji buhise. Aka kanya bambaye neza pe. Byarambabazaga kubona ikipe nka PRFC y'ingabo z'igihugu yambaye azamu muteramunga mukuru umunyamahanga. Aka kanya noneho bamba oya nako njye natumvaga ibyo ni ibitekerezo byanjye waraza kuzana ibyawe byawe nawe urabifite ariko nanone Rayon Sport yabaye akoze Rayon Day bwakeye abyara umuganura ni agatekerezo keza noneho bagize staff technique yabo kubambika imikenyero ya kinyarwanda cyane na comeback ya Robertinho usanisha n'umunyarwanda kumwakira nanone byarisaba cyane ubwo ikindi kintu cyabayemo n'aramara abantu babonye ubonako na reba nk'iyi foto ya Haruna kundeba byonyine iyi foto umufotografe w'uyu munsi yakagombye kuba ariyo foto y'inkuru iyi ni foto muri Tanzania barayikoresheje bavuga ngo simwavuze ngo Haruna niyo nzima yarazimye iwabo ntibamwemera iwabo ntibamwemera usasangira niyo nzima y'izo kuko yubakiriye no kuba muri Tanzania inkuru ni kamvaka ya Haruna niyo nzima yaratwitse kurenza none ibitangazamakuru byose byarapostinze ariko Haruna nujya kuri social media za Rayon Sport sanga bamuhagitse muri post ya slide arimo muri slide ya munane n'imbere nano yakagombye kuba ubwo afite amafoto 10 yewe anyereka godio Haruna yagarukanye anyereka mu mugongo he anyereka zirantoki anyereka imbamutima ze imyaka 16 munaragarutse muri equipe abantu bose bari muri Rayon Sport muri staff yayo se ninde waruri ubundi yagombye no kwerwa video iyo myaka 10 ninga yose bakayikora akiza bwa mbere amashusho bimeze bite kugezungu Nizeraga ko Haruna bazamufata nk'ikidasanzwe ariko kuri Rayon Day ikintu yanyeretse nuko yanyeretse ko uwitwa Kevaracyari Boro ya Rayon Sport nyuma y'uko abariyo biteranyije miliyoni 40 zo kumugura n'umwaka utaha yari umwaka ushize yari yambaye igitambaro n'uyu mwaka bahisemo kukimo ni mu gihe abantu bavugaga ati birashoboka ko Haruna niyo nzima ari ugomba kwambara kapiteni ko bazagihereza kuri nyine mukuru bavuga ati mugereza Haruna ariko bahise mugereza Kevin nk'umwana w'ikipe nyine kuravuga ngo urere buravuka rwa sinzo nabibonye mu nkuru wabyanditse nyaraza no kudutambagiza muri Tanzania urebe za Simba Day na Yanga Day urebe ariko reka tubanze tugaruke no kuri performance ya Platini ni performance iri hasi cyane mu rwego rwa creativity mu rwego rwa connection n'abafana mu rwego rwa ruri artistic mu rwego rwa performance ibi bintu n'abahanzi bakagombye gucika kuri event zo kuvuga ngo tubabarire udufashe ngwino udufashe nta bushobozi dufite ngwino twaranje nyaranje ntabwo zikora none se nta bije yabyo ibihari none se arabaho gute kwanze nta byanze janze bitunze hari bije hari bije hari abaste hari bihari ya kira platin fatu kuko nago 10 by'dollars uri performance none se singa bakumenya igitego singa nari ku performance nta mubyi nyereka ababyinnya arabafite ariko ni wabona kuko baranyanyagiye ntabwo bari hamwe nka kura kwa Rayon Sport ifite umufatanyabikorwa rero umufatanyabikorwa bambaye mu gatuza score kano kanyaraga nta bushobozi bafite bwo gutereka podium hagati mu kibuga cyo kwanza urumva ufata top life ni yande Mr. Easy. Na bushobozi bafite bo kudiringa nabo ba Mr. Easy ngo babahe. Oya, ntago babitekereje. Nuza kureba ntago babitekereje. Ushobozi barufite ko nago babitekereje. Ntago bamenye ko stage ntago babizi. Uko nibi ngo nakara kantu gashya. Akanyakantu gashya kuba ari gushyiramo kugira ngo ni buri umuntu umuziki azaryoherwe. Ni bishyashya na idya nshyashya. Ariko ibyo gutekereza ntago babizi. Ntago babizi. Ntago babimenye. Mu mibare n'ibimenyetso ikindi kintu gishobora kuba muri Rayon Sport ni confidential. Yeah, hagati ya nani? Confident hagati ya score na chop price. Urako Platini akatageza n'ababyinnyi. Urabona Platini yaragerageje pe. Ariko yagira stage iri hamwe. Kugerageza niko nashaka. Niba urumuhanzi maze imyaka 16 muri game. None se yari kubategeka stage kandi guhabwa akazi nabwo ari amahirwe. Yari kwibakira. Yari kubategeka akazi. Tuba duke ngutwa. Byashira igitutu ku makipe. Tuba duke ngutwa. Bruce Melody yarabwiye ati yewe
nago ndumuntu wo guperformingira mu byatsi sindi umukinyi sinambaye godio none sarabyanga arabyanga abari gukora ikimuri rwanda arabari gukora ikimuri rwanda kuzi neza ko akeneye amafaranga na plan ya performance na connection afitanye n'abafana be na timing afite ya kubyinire na timing afite yo kuririmba na timing afite yo kubyina ntagazingo ndabyina muri iminota ndaganiriza abafana muri iminota ndabanzinguni ndasorezi ababyinyi bange ndaboreza hariya ibyo byose no kuba twebwe uyu munsi dufite show Platin n'ubwambira giye muri ibiboro ariko nekeza kare kintu yize nicyo zakare kintu yize ko n'ubwambira giye kubikozemo agarutse nk'icyo rakabira ko ariko ubwambira bakoresha abahanzi ariyeri wize yara performance na Bushari ushize kandi ni kuriya ahubwo Bushariya byagenze akantu dushakira igisubizo ni muri cyo kintu nakubwiraga byanze bikunze muri Rayon Sports azabamo confidentere ya score na chop life Chop life ya Mr. Easy nuza kureba amafoto ya score barebe bashaka badushyira za mitwara igikombe uraza kubona ko ni Chop life cup yego mbere nyine zira branding zose zabaga ziriho score cyangwa ziriho Rayon day ariko nk'umuntu utabizi wibereye amahanga atazi byari byo najya kureba arabona ari umunsi wa Chop life ni Chop life cup atari wa Rayon day naga ari Rayon day n'ariko bigaragara ko naya score nk'umufatanyabikorwa mukuru kuri ra pancarte nabwo igaragara Ese ni Rayon day ni Chop life day ariko fata wibuke ko Rayon day ifite abatera nkunga iyo visibility ngana gutyo uwo mufatanyabikorwa sanswe ari umuhanzi ukomeye muri Afrika kubera iki batamutegeka izo stage nabo kubera ko iyi visibility baba bamuhaye reba igikombe ku rucyaje nyereka score iri hariya nyereka reyiriho urabonaho Chop life uretse amabara gusa ariko nagomya ka Rayon day kandi batushirireho noneho azami ba ikindi kintu utagaragaye hariya branding yahariye urebeye kuri wabona Chop life gusa aho rero niho nshaka kubaganisha wenda abantu batangira kubyumva bagira ngo twagiye mu gusesengura football oya twagisesengura turimo niba Chop life ari umuhanzi wa mbere ukomeye muri Afurika nka Mr. Easy ufite amafaranga ufite ibigo bikomeye by'ama betting bifasha abahanzi bigira gute bakaba ari umufatanyabikorwa w'umuntu ufite ubushobozi bwo gutegura ibitaramo muri Amerika mu Bwongereza ni gute uwo muntu batamushyiraho umutwaro wo kubaha stage Main event igikorwa n'uwagaragara hari. Bakora atanze amafaranga menshi. Ku buryo anonse ubibona hafi 40 ya dola. Anonse ni Chop life. Chop life. Ahantu kabura na Rayon day n'ahantu bayihagira. Ahantu ikintu bibaje ni ugushyiramo Rayon day umunsi ugikundira n'ahantu n'ahantu bigaragara. Ntabwo bigaragara. Ahantu nikwerekera. Ni uko bano batipe b'abanyamahanga bo bazi kudirinda. Bazi branding. Bazi amahirwe. Bazi branding. Kontra zabo bafite ahantu gufatira. Umva. Ninde. Wowe uramufata umwaka wose ukagira ngo waramufashe ariko gufata umunsi umwe Rayon day akayihindura Chop life uburezi nk'amafaranga ariko kuri muri iyi foto gusa aho ya visibility aho nyine yo visibility ya amafaranga avamo kuko urumva afite abatera mu gacanga bakorana ni rushanwa rya Chop life na bari rushanwa rya Rayon ashatse ariko akavuga ngo ndemo urwa natangi cyo Chop life cup dore ngiye natangije Chop life cup wara mafoto ya video ndashaka amafaranga no gutegura indi event ndashaka iguza ingana gutyo na gutyo bari mwibaze yewe ikintu nshaka kubaza pundi mu mibare n'ibimenyetso byawe ni gute ukorana n'umuhanzi wa mbere muri umubambere muri Afrika ariko ugakora event zitari propre ku bahanzi zidafite stage zidafite sound zidafite ikintu na kimwe zifavoriza abahanzi umwanya munini uba warawuhariye umupira ukibagiza ko wa muhanzi ufite makazi agomba kugira visibility akagira imyiteguro nk'iyo wamaze mu myiteguro ya football ribuka ko rero umunsi wa mbere hari kwa gatatu yakinye umukino wa gicuti kumumena urumva iyo bamenya ko na Platin Rayon Sports Week bagize ahantu hatandukanye iyo baza kugira Platin bari mu myitozo ahantu bari kuba baramuhaye agaciro ariko ari playback no kubyina bisanga turamunannouncing uko ko bano bahanzi babanannouncing za buri minsi ibiri Chelsea bamwannouncing tubura umunsi umwe murabizi ko twabisomeye hanga ari breaking bagahita bakora post nyuma na Platin na Bushari bivuga ngo ntabwo bahaye umwanya iriya miziki bahaye umwanya football nk'abantu bashyize imbere football
umuziki wawushyiramo nk'impwe nko kwa kuninyo tubikwishe ugaca ku munaka gwa gatonya ntago amazi yose cyase ntago igikombe cyose akagufata gutonyenzama akantu akagutonyenzama akantu kugyanga kurame uzagwa imbere none aho ngaho huharenge niko ku muziki ubona ko byageze kuko ntago bavuga ngo ufite Mr Easy ufite barabatera nkunga stage ubwayo niyo bari gutira coach game muri kigeme universe ariko ibatize iyo batira score urabizikwa mu modoka gye urabizikwa tugura ibitaramo urabizikwa tugura za kancigari bikomeye cyane binini cyane bari kuzana stage iri move itigenda bafite abounce batoriye baruna bafite na track bro ushobora gushirira track muri stade umuhaza kazenguruka muri track igenda none yavuma gata ISO urabizikwa modoka igenda ni sound system afite modoka mobile van igenda ifite stage ntago bitaye ku muziki nabaje kuri muziki bitaye ku abantu bapanga ibintu birebana n'abahanzi muri Rayon batanga akazi ntago babihaye mwanya n'inama yabayo yihareye ibintu byo muri sport urabo ni byabaye kwa Rayon wezi na Bushari nibyo byasubiye kwa Platin the same cyangwa muyego kuba top life izi kudiringa ku buryo muri contract zabo bamenya gushyiramo bu close nka buriya bakavuga ati kuri Rayo Day urumva ibyapa byose biri main bizaba byanditseho Chop Life Cup winner na Rayo Day zabiriho na score zabiriho muri Rayo Sport ho ntago baba bafite echeque y'umunegotiator umenya ngo noneho nawe nubwo uri kudusaba branding iri kuri yo level ariko nawe nka Chop Life nk'umuntu uzoberewe ibitaramo igihe cyose Rayo Sport izaba ifite ibitaramo ugomba kuduha sound ugomba kuduha stage ugomba kuduha writing ugomba kudukorera production nanone ntago yaba resheke yabanegotiator bareyo cyangwa se yabantu batanga akazi karebana n'abahanzi muri Rayo batayoka batanazi ibintu aho biva naho bijya kubahanzi urumva fata ikintu kimwe kigaragara cyagaragaye ahangaha ni kimwe nuko abantu badiringa cyangwa se baganya n'abaterankunga bagari n'aba Chop Life ntago bazi bijyanye no gutegura stage y'umuhanzi ntago ibyo nabizi icyo bari barebye cyane bitaye ku mupira wabo cyangwa se match iragenda gute stade bayishuye byagenze gute ibyo ngibyo bikarangira kanya mu nzira ntago bari bafite umuhanzi arakenye iki niki iki n'umuhanzi nawe bagari nawe ntiyabisabye ibintu ngo bibabwire mbere babisabye cyangwa se babisabye cyangwa nabwo babare bari kumubona yabisaba wenda bari kubimweza yabisaba se oya nago yigeze yisaba ariko yarabisabye twabimenya cyangwa se akavuga ati impamvu utabisaba telefone ya mbere guhamagara kugira ngo dufashe twarambye ibyo nyine icyo kibazo cyo kujya kuri umuhanzi umwe wabashyize hanze yitwa Bruce Melody ese niba aperetse bundi inanirwa kubaka stage Rayon Sport izabona ubwo bushobozi Chop Life ari kuri Chop Life yigeze gukora ibirori nk'ibi njiye ariko nanone Chop Life yakagombye kubikora Chop Life yakagikora gakosora Chop Life ariyo yabikora nako yabikora aperetse turaza kwigaruka mu kanya nitugera muri Tanzania turi kureba na performance zo muri Tanzania. Ufunga Chop Life atayisabye ko ibyo bintu byose bizakinirwa ntabwo yabitanga. Kwicu kireba basabye kina kibahaye byarangiye. Nyine brand giza amahirwe ntabwo wabidusabye. Nagi njye bidusabye. Kuko next pense cyo kubitegura kwiki kwa. Tubishyira muri office ya Rayo rero kabo batazi ku negotiation. Ntabwo bahaye agaciro gutegura ibitaramo. Umuntu ushyira umuntu ushyira stage ya da. Yabahiri ya modoka. Chop Life ni yabahanze. Modoka yinjiramo hari. Chop Life bari negotiating. Chop Life ifite ubushobozi bwo kubaka stage. Yabagira mu abantu bazanye abahanzi batandukanye muri arena bagatinya ibitaramo birenze bibiri ntabwo bari stage hari iminota ingahe ntabwo babihaye umwanya bari bazi ko umuhanzi azirukanka mu kibuga igitaramo niba ufite ikibazo utaramenya ati umuhanzi turi bukenere arakoresha stage cyangwa nagahe mukanya uraza kureba muri Tanzania seti y'umudj muri stade ahantu ibiteretse seti ya Ricky ko yaje n'imodoka akajya kuri stage ubona ko urugize ubona Briane nawe gucurangira nawe yarari ntabwo ibyo bintu byabyitayeho kwa bataramukoresheje hariya nabwo ni kiri byo vuze njya kuri Instagram ya Rayo ubare post bakoze kuri Rayo Day ntago zirenga 22 iriya ni shake nabikurikiraga live ntago bashyize post nyinshi habe namba rona Briane uburyo aberewe arasa neza cyane ubu profita kugira ngo na social media zabo zizamuke cyane iyi mipira Briane ari kugurisha nkire ngo igihumbi iyo babyitaho n'ama video y'amarizi igihumbi kuma TikTok turi atubandana ntari kuri abandana miliyoni zigurishwa runa kakera saneza cyane yari yeranje nyina aranjoma ariko nanone turebe kubahanzi nanone bateramyemo hariya yego ntago bahaye stage wenda nuko batayisabye ariko se none ibyo wateguye wowe nibiki nujya kureba nka Bushari ubujye agiye ku rubyiniro hariya imyenda yajyanye hariya niyo yajyanye ni Karongi
Niyakoresheje ahantu hamwe. Charles ubwengerega ntago yakwambarare yambarere yose bamuramwishiye bamuhaye brand ambassador. None se none buceri bamuhaye bwarinjye kwa kuba ngo dufashe turapfuye dusaide. Ariki bakafana Simba akabaje muri Yanga da amafaranga baba bahaye Venke. Banegosi igitaramo hari nk'akazi gasanzwe. None se tureba amafaranga bagwaye cyangwa tureba ibyo kutwereka wowe nk'umuhanzi. Umuhanzi reka kanjye uhaye iki nge urampiki nyine ndebe cy'umuhanzi ya Donato Donato none se umuhanzi umuhaye my spotlight iri ya sani spotlight je ngumufana iri ya sani spotlight yoruye Bushari Bushari ni branding cyane eh Bushari hari yagiye kubera akazi akiri hafa na bareyo nawe yatajyayo Nusere kumuchi utaragiye yahombyiki wewe wone se wagiye ha mafaranga umusore yigira amafaranga wamuhaye iravize bitira yacu ningana nibyo yaguhaye ibihese biri yabye ngumufana nago bindeba kumenya ntabwo yari kujya gushaka niba yaguhaye nago bindeba reka duhindure wemeye kuza wowe wemeye kuza ugomba kunyereka nyine ibiri kuri ibyo uhaye umuhanzi nibyo yaguhaye ndingo rero nanone twasoreza kuri Rayon iyo umwaka rigagize ibibazo byinshi cyane wenda nuko abanyamakuru ba sport hafi ya bose ari abafana ba Rayon batabyinjiramo ngo babivuge ariko Rayon ubwayo kuva barayi publishinze bavuga ko izabera kuri stade amahoro bikarangira kubera muri stade amahoro bibarangiye urumva ariko bw'ibyo neseke ariko ni ikintu cy'ambere ngira ngo urabyibuka bari babati niba ko kibereye amahoro ariya bashaka kuyuzura ibyo kintu bashaka guprove bereka abanyarwanda babwira bati biye duva ko nafuna dufite reka dufite abafana ko abafana nabo shobozi bafite bo kwishyura amahoro nibino bibiri tandukanye ponde abafana barahari ariko abo nabo naba buri ushobozi bafite go kwishyura ku bahoro bababwiye ko azana mu kurahira oya bemere ya biri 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 bari bemere no twati kiri yaguri yaguri natanze kugurisha bashizanze itangazo rivuga ngo ku iteriki 8 ni vuba iminsi 8 ngo ni vuba kwera ko azaza ama wa perezida bakomeye abanyagihugu bazaba mu checking iteriki 15 ku buryo ngo kuvuga ngo kuresha tubarimo match none igikorwa cyo 15 cyo kurahira iyo munani ntabwo wacekinga ikirere munsi y'ubutaka zambwa muri Aliya urabizi ko hantu hari abapezi barenga 20 no mu nkengero hari abantu baba bamaze igihe bari gucekinga aho hantu barabwiye ati ntabwo byakuneketse muyimuye babwiye ngo bimure baranga nyine impamvu yo kurahira mbamubwira impamvu areshek none se bajya gutangaza iyo tariki ntabwo bari batwaza bo kurahira bari bakubanza kubaza actuali bakamenya situation yabo bayoborwa na rita ya ti ibyo mubwira agerayo bari kubanza bakabaza ubukuru bari kubanza I'm going to go to the performance. Umuntu ari Tanzania hamagara Platin cyangwa Bushari